Sobanukirwa amategeko. Burya koko utanirwa agaramye agira ngo ijoro riri hafi. Uyu mugani bawucira umuntu ryari? Uyu mugani bawucira umuntu iyo bamuburira, bamucira amarenga ko aramutse abuze ubushishozi yakwisanga ahantu habi cyane, ko yakwisanga mu kaga atashobora kwivanamo, cyangwa se akazakavamo bimugoye cyane. Niyo mpamvu nifuje ko tuganira ku ngingo irebana n'amategeko. Amategeko ni ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kugira ubumenyi ku mategeko biraturinda. Nubwo amategeko ari menshi, ariko birakwiye ko buri wese amenya amategeko y'ingenzi amureba. Ni ukuvuga amategeko ashobora kumugonga. Urugero, mwarabyumvise cyangwa se naho mutuye mwarabibonye ko hari abantu bangiza imyaka y'abaturanyi babo. Babigenza bate? Bafata amatungo yabo, ni ukuvuga inka, ihene, intama se, bakayaragira mu mirima ihinzwemo ibishyimbo, ihinzemo ibigori, ibijumba n'indi myaka. Imyaka y'abaturanyi babo. Hari n'abadatinya gufata umuhoro rwose bakajya gutema cyangwa se kwahira imigozi y'ibijumba, bagatema ibigori n'indi myaka ikiri mu murima itarakura. Ibyo bakabijyana bakajya kubigaburira amatungo yabo. Ese mwari muzi ko hari itegeko rihana icyaha cyo kwangiza imyaka ya mugenzi wawe? Mwari muzi ko hari itegeko rihana icyo cyaha, kwangiza imyaka y'undi? Niba uri mushya kuri iyi channel, kuri iyi YouTube channel yanjye, ngwaye ikaze. Je nitwa Nzabandora Didas. Iki kiganiro cyitwa Sobanukirwa amategeko. Ndabashimira mwe mwese mukurikira ikiganiro Sobanukirwa amategeko aho muherereye hose, haba ari mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Ndabashimira cyane rwose. Ndanashimira buri wese ukuri iki kiganiro kikarangira, kubera rwose ko aba nteye inkunga mu buryo bukomeye. Ndanashimira kandi n'abandi basangiza iki kiganiro abandi, ni ukuvuga ibyo twita sharing, kubera akamaro baba bazi ikiganiro cyabagiriye, bakifuza ko n'abandi bagikurikira kugira ngo kibagirire akamaro. Niba nawe ukora iki kiganiro Sobanukirwa amategeko ukaba utarakora subscribe, ndagusaba kubikora ukajya ubona notification ya buri kiganiro cyageze kuri YouTube channel yanjye. Reka dukomeze dusubiza ikibazo twari tumaze kubaza mu kanya. Ikibazo cyagira giti: ese mwari muzi ko hari itegeko rihana icyaha cyo kwangiza imyaka y'undi? Ibyo mwari mubizi? Ingingo y'ijana na 187 y'itegeko nimero 68/2018 ryo kuwa 30/8/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, ivuga ko umuntu wese kubw'inabi wangiza cyangwa wonona ibiti, imyaka, ibikoresho by'ubuhinzi n'ubworozi n'ibindi bintu by'undi cyangwa bye, ariko bifite ingaruka ku bandi, aba akoze icyaha.
iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka 2, n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 2 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Niki twumvise muri iri tegeko? Tuvanyemo iki? Tubonye ko umuntu wese kubw'inabi wangiza cyangwa wonona, hano harimo amagambo abiri: kwangiza cyangwa konona. Umuntu wese kubw'inabi wangiza cyangwa wonona ibiti, imyaka, ibikoresho by'ubuhinzi n'ubworozi n'ibindi bintu by'undi cyangwa bye ariko bifite ingaruka ku bandi, abakoze icyaha. Twumvise kandi ko iri tegeko rinateganya n'igihano gihabwa bene uyu muntu: guhanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka ariko kitarenze imyaka 2, cyangwa se akaba yacibwa ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni ariko atanarenze miliyoni 2. Mvuze cyangwa kubera ko umucamanza ashobora guhitamo guhanisha kimwe muri ibihano cyangwa se akaguhanisha byombi, mu kuvuga ukanafungwa kandi ukanacibwa n'ariya mafaranga y'ihazabu. Murumva rero ko kwangiza cyangwa konona imyaka y'undi atari ibintu byoroshye. Iyo ubisomye mu Gifaransa ni nabwo ubyumva neza cyane kurusha abakizi. Kansomeye iyo ngingo y'itegeko mu Gifaransa nk'uko rivuga, iravuga ngo toute personne qui méchamment détruit ou dégrade en tout ou en partie. Habyumvise se? Toute personne qui méchamment. Urabona hari mu kintu bavuga ngo kubw'inabi, aha mu Gifaransa bakoresha ijambo méchamment. Iri jambo rinumvikanisha mu Gifaransa ko uwo muntu aba yakoze igikorwa atari kubw'inabi gusa, ahubwo haba harimo n'ubugome. Igikorwa umuntu yakoze cyo kwangiza cyangwa konona imyaka y'undi kinumvikanisha ubugome, haba harimo n'ubugome. None hano mu Gifaransa bakizamo bavuga ngo qui détruit ou dégrade en tout ou en partie. Kugira ngo uhanwe n'iri tegeko ntabwo bisaba byanze bikunze ko uba wangije umurima w'umuntu wose wawurangije wavanyeho. Oya, ushobora no gutema igiti kimwe cyangwa ibiti 2, ushobora kuba wonesheje amayogi 2 cyangwa amayogi 3 y'imigozi ahantu hateye ibijumba nyine. Ushobora kuba wonesheje umurima w'ibigori, hari ibigori 5 cyangwa 10, si ngombwa umurima wose ube wawonesheje wawurangije. Hano bavuze en partie ou en tout. Ushobora kuba ari igice kimwe cy'uwo murima, si ngombwa ko umurima wose wawonesha wawurangije kugira ngo itegeko riguhane. Iki itegeko rireba ni ukureba niba ibintu babikoze ku nabi, kandi mu Gifaransa bakumikanishamo n'ijambo ubugome, méchamment. Toute personne qui méchamment détruit ou dégrade en tout ou en partie des arbres, des récoltes, des instruments d'agriculture ou d'autres biens appartenant à autrui ou lui appartenant, mais qui peuvent avoir des effets sur les autres, commet une infraction. Hano hanavuzwemo ko ngo ashobora kwangiza des arbres, des récoltes. Récolte ni imyaka ko twari twanabonye mu Kinyarwanda, ariko no mu Gifaransa bakavuga ngo et aussi des instruments d'agriculture. Instruments d'agriculture ou d'élevage. Izi instruments bavuga hano ni izihe?
ni izihe? Instrument d'agriculture, reka yenda dufate urugero, tuvuge ko wateganyije ihema rinini cyane rifata amazi, kandi ayo mazi akaba ari amazi uzajya ukoresha wira imyaka yawe, ariko n'abaturanyi biri hafi aho ngaho bakajya bakoresha ayo mazi. Barabimenyereye rwose ko baza bagafata ayo mazi nabo bakuhira imirima iri hafi aho ngaho yandikanije n'uwawe. Ariko ukagira utya uti kubw'ubugome ryahema ukaza ukaricagagura amazi yose akaba aragiye. Mu by'ukuri icyo gikorwa wakoze kirimo ubugome. Nubwo ihema ari iryawe rifata amazi menshi yo gufasha mu kuhira imyaka yawe, ariko zirikana ko iryo hema rifite n'akamaro n'abandi bantu bakoreshaga amazi. Akora igikorwa nk'icyo ngicyo, nubwo aburekera rifitiye akamaro, kuzirikana ko itegeko ryanavuze ngo umuntu wangiza ibintu by'undi cyangwa bye ariko bifite ingaruka ku bandi. Iryo hema ni iryawe nibyo, ariko kuryangiza bifite ingaruka ku bandi. Iri tegeko rero rizaguhana. Icyo turebye cyangwa icyo twarebaga muri rusange muri iri tegeko ni ukureba ko iri tegeko twarisobanukirwa mu buryo twajya twirinda gukora ibikorwa runaka, ariko ko iri tegeko rivuga igikorwa cyo kwangiza imyaka cyangwa ibintu by'undi, ni ukuvuga ko iri tegeko turarisobanukiwe, ntabwo tuzakora igikorwa cyo kwangiza cyangwa twonone imyaka, ibiti, ibikoresho by'ubuhinzi n'ubworozi n'ibindi bintu by'undi muntu ndetse n'ibyacu, igihe cyose tuzi ko ibyo bintu atari ko bifitiye akamaro gusa, ahubwo bigafitiye n'abandi bantu. Niba bishobora kugira ingaruka no ku bandi, tukaramuka twonona ibyo bintu cyangwa tukabyangiza, icyo gihe iri tegeko rwose umucamanza natwemeza ko twakoze icyo cyaha, urukiko rukabitwemeza, nta gushidikanya ko tuzahanishwa ibihano twumvise biteganywa n'iri tegeko. Twari mu Gifaransa hakunze bavuga ngo lorsque elle est reconnue coupable, elle est passible d'un emprisonnement d'au moins 1 an, mais n'excédant pas 2 ans, et d'une amende d'au moins 1 million de francs rwandais, mais n'excédant pas 2 millions de francs rwandais, ou de l'une de ces peines seulement. Umucamanza niwe uzagena niba twanishwa ihazabu yari amafaranga yavuzwe kuva kuri 1 million kugera kuri 2 million, cyangwa se niba dushobora gufungwa kuva ku mwaka umwe kugera ku myaka 2, cyangwa se niba biriya bihano byombi yabiduha. Birumvikana ko azareba uburemere bw'icyaha twakoze cyangwa se ingaruka zatewe n'icyo cyaha uko zingana, akazishingiraho hanyuma agafata icyemezo. Ndabashimira ko mwahisemo kunkurikira mugatega amatwi ikiganiro cyarimo kidusobanurira amategeko, nacyo ubwacyo cyitwa sobanukirwa amategeko. Nizeye ko nta muntu n'umwe wakora iki kiganiro rwose uzagongana n'iri tegeko. Twirinde kwangiza iby'abandi, cyane cyane bose abashumba turabyumva ku maradiyo kenshi, turabyumva aho dutuye, ukumva ngo naka abashumba bamwoneshereje. Ikibabaje nuko rimwe na rimwe niyo nk'uko tubyumva, niyo abo bashumba banabwiwe ibyo bakoze, hari igihe ubwinshi bwabo cyangwa se n'ububasha bwabo baragirira, hari igihe usanga uwonesherejwe, uwagiriwe nabi nta jambo agize. Ariko iri tegeko ubwo turisobanukiwe, nizeye ko nawe niwonesherezwa, nawe niwangirizwa ukabona byakozwe ku bw'inabi, atari uko umushumba amatungo yamucitse, rwose
uzagana urukiko, uzagana urukiko, itegeko rirakurengera, hanyuma uwo muntu abihanirwe. Namara kubihanirwa bizatuma n'abandi bari bafite ako kayayiho ko kwangiza imyaka y'abandi, konona iby'abandi, bazatinya. Kandi rwose tuzirikana ko turi mu gihugu kigendera ku mategeko, abacamanza, inkiko zibereyeho gushyira mu bikorwa aya mategeko aba yaratowe n'inzego zibishinzwe kugira ngo aturengere, adufashe twese. Ngaho rero mbifurije ibihe byiza aho muri hirya hino ku isi, rwose mukomeze mugire ibihe byiza, ndabashimiye.